umuhungu w'inshuti yawe bita Jean Paul Nkundineza yigeze gukorana ikiganiro n'undi muhungu ndetse n'uwo ngo n'uwo fata ku mavuta yari ahari Jean Paul Nkundineza ndetse na Iras Jalas Jire irasubiza Jire none Jire we ni n'umwana twakuranye muri karitsi burambamo ni Den oya rya biye yego waramuri ndogoma nigeze kumufata mushyira kuri kabyindi urumva inyine ndamurya bizuko kera baryanaga bakagurya inato iso baragwizaga inato bakagwa ni sosi none mugaza kugukina asigaranye bimwe mugakina no byabye n'igicobo kubyo kwa gushyira kuri kabyindi bakakwina bagahita gupima pate pa muzitoro eh bikabirarangira none umuhungu wawe bakora ni kiganiro n'umuhungu bita Nkundi neza Jean Paul uri mageragera uri mageragera eh ako bura kwa nariyo ni sawa cyane eh kuko yigeze kumbwira amagambo yize kumbwira amagambo niyo umuntu wambwiye amagambo nyine biba ngombwa ko urikumva nkuru rugendo rw'amaguru ni 235 kubera ndimo nagenda nitekereza Nkundi neza Jean Paul yaravuze ibyo bintu urabizi yarabivuze ko nakomeje no kugenda bipostinga cyane kuri kamera yaravuze ngo uyu gasuka umureba ameze nk'abana babagaho kera mu gihe cya genocide babakombozi nabakize ngo na bapeti bo mu gihe cya genocide bakoze genocide urikumva ngo bakombozi ngo naba babitaga abakombozi n'aba urumva bajyaga babatuma nk'ahantu urikumva ati mugende mujye kwica abantu kwica abatutsi ari abana ntago bari abana komiteri babaga ari bakuru nk'umuntu ushobora kugenda akajya mu bitero yabaga ari umuntu mukuru kamera kugenje nabo bana ukuri we niko yavuze we niko yavuze muri icyo kiganiro kwa Jalas kibazo kibaho none Jalas ndanamubwira Jalas ndanamuhamagaye nawe Jalas koko ushobora kugenda ukemera umuntu akavuga amagambo manini nk'ayo ngayo koko urumva Jalas baramwe eh ngo karanaga twiko kadanje kuvuga ko umuhanzi nka DB nagomba gukora indirimbo yamamaza Paul Kagame nk'umukandida wa FPL Inkotanyi no kwibeshya kuko ntabwo abahanzi bose bo mu Rwanda bakora indirimbo z'umuryango hari ababikora nk'igitekerezo cyangwa se bakabikora kubera impamvu hasendera bikora nk'akazi n'abantu leta isenge ariko hari ababikora bavuga ati natwe dutanga umusanzu ariko hari abandi bahanzi batanga umusanzu udaciye mu ndirimbo biciye mu bikorwa byabo hakaba n'abatanga umusanzu mu bihangano byabo bakora umuhanzi ukora indirimbo z'urukundo ubu ni umusanzu wo kubaka igihugu kuko kubaka igihugu ntabwo ushingira ku ndirimbo yo ngo ni iy'umuryango cyangwa ni iy'amatora icyo cyo wenda ni kimwe abanyarwanda atagomba kwibeshyaho kuko abahanzi barenga 1000 bari mu Rwanda ntabwo buri wese yakora indirimbo icyo ni kimwe kuko hari pressure hari ku bahanzi bo mu Rwanda ngo utarakoze indirimbo yamamaza ntukunda igihugu nta kimenyetso kibo kigaragaza ko umuntu akunda igihugu ari wakoze indirimbo nta kibaho nta n'icyerekana ko umuntu ari umusirikare akunda igihugu ko hari abasirikare bagamariye kandi baranakibohoye hari abandi bakunda igihugu b'abahinzi hari abakunda igihugu bitagaragara hari abatanga imisanzu buri muntu wese ntabwo bagomba kugendera kuri pressure yo kwamaza kugira ngo bigaragare ko umuntu akunda igihugu cyo ni icyambere ikindi hari ukuntu umuhanzi atwaramo ibikorwa bye ku buryo atajya muri buri kintu cyose ahubwo ashobora kugaragara mu bikorwa byo tuvuge muri mu kwita izina DB najya rimbamo kenshi mu mishyikirano izo za Rwanda Day ibyo byose ni ugukunda igihugu ikindi kuba ashobora kuba ari mu gihugu kano kanya akaba yari muri Amerika yakabaye Tanzania yavuze itabona kugira ngo kampeni itangire hari naho yambazwe mu ndirimbo ya Maria Yohani ya Intsinzi Remix agaragara akora cover ya Kitoko byanze bikunze urumva no n'umusanzu gukora indirimbo ni igitekerezo ntabwo ari itegeko ikindi cyo kuvuga ngo abantu batari kugaragara muri kampeni ku masite ngo ubwo bareye ntabwo bakunda igihugu ntabwo ari byo miliyoni zituye u Rwanda ni 13 ahantu Paul Kagame yari ari hari abantu benshi ni 400,000 ntabwo twari twabona hagera miliyoni bivuga ngo 400,000 muri miliyoni 13 ubwo miliyoni 12 na 600,000 zisigaye ubwo ntizikunda u Rwanda kuko zitari aho hantu bari kwamamaza ahubwo bari mu kandi kazi ntabwo aba influencers ntabwo abastari bose bagomba kuba bari kuri rya site kugira bigaragaze ko bakunda igihugu hari akandi kazi barimo kandi hari abandi bari kurimba mu badepite ntari abari gukora uburyo bwo kwamamaza mu buryo buri indirect yego ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasco Media TV na muhungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore abanyarwanda kazaho muri hose mwese ndabasuhuza mbanje kubifuriza amahoro y'Imana nyagasani gukomeza kubana namwe imbere yanjye murimo murahabona rero umugabo bamwita Pundit ni umwe mu bagabo nzi neza
baba bafite icyitwa makuru yo muri uyu murwa amwe namwe akayavuga mu buryo bwacu busanzwe kumwe tuvugamo makuru ariko akavuga hari ukuntu yigengeseramo gake uyu munsi arahona niyicare ngiye kumva numva ndavuga ni si umuntu bita politiko nziko nawe wabona bimwe mu bintu bigira ikiganiro umuhungu bita Sky 2 wa Bagaye yakoze ku gitangazamakuru cy'umugabo bita Irene Murindahabi arakivugaho iki so magingo aya ngange kumuzana mu busesenguzi buto cyane bw'iminota itarenze kuri 10 cyangwa 15 abakubitira ubusesenguzi umwe bwahatari buri ijambo ni ryawe urakoze cyane Jaka ubanze kwanza udukorera ubusesenguzi gatoya ku bijyanye n'ibyo witwa Sky 2 wa Bagaye mushuti wawe kadasohoka aherutse kuvuga kwa Irene singombwa wenda kusubiramo ibyo aherutse kuvugayo wajya no kubishakirayo ariko nagira ngo wenda uduhereze ubusesenguzi ku byavuzwe urambaza nta rindi musubiza ndakubaza ndagira warabyumvise ibyo yavuze narebye uko ako kuri Instagram ntabwo njya ndagira yes kandi nanjye nagende kuri kariye nabo mfa kureba ikigano cyo kuri ugende kugiye kubyakizwa kuri Instagram ni nk'ibintu ndetse n'ibyo Badrama yavuzeho kandi mwana byanditseho hari iwanyu ntabwo kujya bira dushobora kubyandika keretse nimba uvuga ahandi hatari kujya ni handi wari uvuze se kujya ntabwo kwandikira uretse ntabwo inkuru iri okay mbwira rero wowe ugende ku byavuzwe nabifata nko mu buryo bubiri buryo bwa mbere kuvuga ko umuhanzi nka The Ben agomba gukora indirimbo yamamaza Paul Kagame nk'umukandida wa FPR Inkotanyi ni ukwibeshya kuko ntabwo abahanzi bose bo mu Rwanda bakora indirimbo z'umuryango hari ababikora nk'igitekerezo cyangwa se bakabikora kubera impamvu hasendera bikora nk'akazi n'abantu intore tuyisenge ariko hari ababikora bavuga ati natwe dutanga umusanzu ariko hari abandi bahanzi batanga umusanzu udaciye mu ndirimbo biciye mu bikorwa byabo hakaba n'abatanga umusanzu mu bihangano byabo bakora umuhanzi ukora indirimbo z'urukundo ubu ni umusanzu wo kubaka igihugu kuko kubaka igihugu ntabwo ushingira ku ndirimbo yo ngo ni iy'umuryango cyangwa ni iy'amatora icyo cyo wenda ni kimwe abanyarwanda atagomba kwibeshyaho kuko abahanzi barenga 1000 bari mu Rwanda ntabwo buri wese yakora indirimbo icyo cyo ni kimwe kuko hari pressure hari ku bahanzi bo mu Rwanda ngo utarakoze indirimbo yamamaza ntukunda igihugu nta kimenyetso kibo kigaragaza ko umuntu akunda igihugu ari wakoze indirimbo nta kibaho nta n'icyerekana ko umuntu ari umusirikare akunda igihugu ko ari abasirikare bagamariye kandi baranakibohoye hari abandi bakunda igihugu b'abahinzi hari abakunda igihugu bitagaragara hari abatanga imisanzu buri muntu wese ntabwo bagomba kugendera kuri pressure yo kwamamaza kugira ngo bigaragare ko umuntu akunda igihugu cyo ni icyambere ikindi hari ukuntu umuhanzi atwaramo ibikorwa bye ku buryo atajya muri buri kintu cyose ahubwo ashobora kugaragara mu bikorwa byo tuvuge muri mu kwita izina The Ben ajya imbamo kenshi mu mishyikirano izo za Rwanda Day ibyo byose ni ugukunda igihugu ikindi kuba ashobora kuba ari mu gihugu kano kanya akabaye arimo na Amerika yakabaye Tanzania yavuze ishitabona kugira ngo kampeni itangire hari naho yambazwe mu ndirimbo ya Maria Yohani ya Intsinzi Remix agaragara akora cover ya Kitoko byanze bikunze urumva no n'umusanzu gukora indirimbo ro ni igitekerezo ntabwo ari itegeko ikindi cyo kuvuga ngo abantu batari kugaragara muri kampeni ku masite ngo ubwo bareye ntabwo bakunda igihugu ntabwo ari byo miliyoni zituye u Rwanda ni 13 ahantu Paul Kagame yari ari hari abantu benshi ni 400,000 ntabwo twari twabona hagera miliyoni bivuga ngo 400,000 muri miliyoni 13 ubwo miliyoni 12 na 600,000 zisigaye ubwo ntizikunda u Rwanda kuko zitari aho hantu bari kwamamaza ahubwo bari mu kandi kazi ntabwo aba influencers ntabwo abasitari bose bagomba kuba bari kuri rya site kugira bigaragaze ko bakunda igihugu hari akandi kazi barimo kandi hari abandi bari kurimba mu badepite ntari abari gukora uburyo bwo kwamamaza mu buryo buri indirect yego kuko nabonye bashyira pressure kuri Jerry ngo tutamubona kandi Jerry ku mbuga nkoranyambaga zagaragaza ko ari inkotanyi cyane amara postinga naho tugiye kuri cover ya Kitoko numvise bamwibasira ngo ntabwo umanze inkuru yakaba akora cover nugenda ukareba Wizkid muri Nigeria yakoze cover ya Bomare ya One Love aranayirimba muri radio live full live ari kumwe na band babuje muri Nigeria basuramo indirimbo People ya Libyanka muri za koko studio wasangaga abahanzi bakora amakava y'indirimbo z'abandi umuhanzi gukora kava ntabwo bigaragaza ko yicishe bugufa ahubwo ni uburyo bumwe bwo gutuma indirimbo ihoraho mu matwi y'abantu umuntu ukurikira imyidagaduro ku rwego mpuzamahanga we ababizi ko
abahanzi bavayibinga indirimbo akaba yasubiramo indirimbo ahubwo ni n'agaciro ko kuba uhaye ya ndirimbo kuko umuhanzi yanasubiramo iye ku giti cy'agakora inshyashya kuri kava ntago bigaragaza ko umuhanzi yicishije bugufi ye ni ibintu bihoraho hano hose ku isi Medina The Ben bigeze gukora kava y'indirimbo yo hambere urazizi none se buri abari bicishije bugufi ya ni ibintu bisanzwe ku bantu bakurikira imyidagaduro y'u Rwanda kandi nanone bituma indirimbo abantu bongera kuyikunda no kugaragaza ko umuntu atumye yongera kuvugwa ntago ari kuvuga ngo ni ngombwa akakora indirimbo yo kwamaza kuri ndumva ari ibyo nashyiraho umucyo kuko kano kanya hari abantu bafite pressure ivuga ngo ko tutakubona kuri kampeni ubwo wanga u Rwanda ntago ari ibyo ntago hari abantu bakunda u Rwanda batabivuga kuri social media ntabwo habaho igipimo cyo kugaragaza ko umuntu wagiye kuri kampeni hariya wakoze indirimbo abakunda igihugu hari abo tuzi baririmbaga indirimbo zo kwibuka hari abo tuzi bakoze indirimbo z'igihugu byarangiye batanze banki bajya kurwanya igihugu turabize none se icyo gihe ntibavuga ko bakunda igihugu ntabwo gukunda igihugu bigaragarira mu ndirimbo cyangwa kubura aho ngaho perezida ari kwiyamamariza umuntu wasigaye ku muhanda acunze umutekano kwa bataraho ngaho ubwo ntagakunda igihugu mukiri nawo mu muhanda ntakunda igihugu ko atagaragara kuri iyo site yes ngira ngo murabyumvishe uwitwa Punda ati nta n'ikintu kimwe na kimwe nshobora kongera kubyo avuze akiza umucyo ku nkuru mwagiye mubona zicicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zikorwa n'abantu nazi ukuntu bimeze ubwo umucyo ugiye ahabona so Punda inkuru zimwe na zimwe zijya zikorwa ahangaha wenda mu rubyiruko cyane cyane abakoresha imbuga nkoranyambaga nka za YouTube na Twitter cyane cyane bakazana inkuru mparabitsi wenda bibasira nk'umuntu runaka kuri mwebwe wenda nk'abantu bakora ku gihe cyangwa se kubitangazamakuru n'ubundi byemewe na leta kandi binakomeye hano mu gihugu iyo wenda mubona inkuru nka ziriya mparabitsi rimwe na rimwe kuki mutajya mugenda ngo mukore inkuru zikosora ntabwo arizo nshingano z'igitangazamakuru nk'igihe cyangwa za radio nka Isibo cyangwa n'indi bitangazamakuru bikora mu buryo bw'iprofessional inshingano zabo no gutanga amakuru afite icyo amaze cyangwa amenyesha abantu cyangwa korogoshora ariko afite fact ntabwo inshingano ari ukujya kuvuga ngo kuko gasuku bamututse reka tumuvuze kuko ntabwo ibyo bitangazamakuru ntabwo byishyurwa kuvuguruza abavuze abandi nabi keretse ari bikora mu buryo bwa blog aba blog bashobora kuza bakavuguruza iby'undi mu YouTube yavuze cyangwa umuntu runaka ariko ntago nk'igihe cyakora inkuru ijya kuvuguruza ngo abantu kuri YouTube batukanye ntago cyaba kiki kinyamakuru kizewe gikora mu buryo bwa kinyamwuga kuko biriya bintu narwo bitinda buriya nta masaha 28 yashira biri gutrendinga bivuga ko ikinyamakuru inshingano zacyo ni ukuinforminga ku educatinga ku entertaininga nizo nshingano eshatu niba batanze amakuru bakaba batanze amakuru yo kuruhura bakabigishije cyangwa bamenyesheje bya bindi byazarwasira urabireka kuko bigaragaza iterambere ry'itangazamakuru mu gihugu ntabwo nanone wabuze abantu gutongana kuri social media cyangwa se kwibasirana amakuru yaba ari umurongo umwe yaba nabishye igihugu cyaba kiri bwadi nubwo bitakabaye tumacu ngo biburwango mu banyagihugu cyangwa mu myidagaduro kuko hari igihe sho bizirenga sho bizi kaba yatesha agaciro abantu bagize icyo bakora bihaho cyane nabwo asaba umuntu acitse intege kuko hari abahanzi bagiye bacika intege babivamo kubera uburyo ibyo bakoze nta gaciro byahawe akabihunga burundu ati uri wa mwanda wanyu sinshaka kuzonya kugaragaramo tekereza ufata umuntu nka message akavuga ati sinshaka kuzonya kumva mvuga ku muziki yarakoze muziki nkiri ya media agafata umwanda akajya muri gospel akavuga ati umwanda wanyu musigarana he nabandi bazagenda babivamo burundu badashaka izo rwasize ariko ntabwo ibinyamakuru bigomba kuvuguruza kubera ko social media nyine zirigenga nta muyobozi zigira so reka wende ibyo ngibyo tube tunabiretse urimo uragenda utanga umucyo mwinshi cyane wenda tunakure kure kugira ngo ujye mu kandi kazi yo mu kiganiro ibyo urashaka kukubaza mujya gukora ku Isibo bwa mbere nanjye ni mu bantu bahise bavuga ati harahiye kubera iki kombinezo yawe na Jihad n'umuntu bita DJ Brian narayibonye ngengira ubwoba sinkubeshye ahantu nari ndi nahise niherera ndarira ndavuga nti noneho nk'uko byaramwe igihugu bagiye kugikongora urikumva ese byagenze bite kugira ngo noneho mugere umucururuka radio ukuntu imeze naga nka YouTube ushobora kuza ugatuka umuntu nta kibazo akaza akagusubiza ariko kuri radio ifite umurongo n'amategeko n'amabwiriza kuri radio rero ntabwo wavuga ngo DJ Brian ibyo uvugira kuri YouTube ya runaka ntabwo waza kuvugira mu kiganiro cya radio ntabwo wavuga ngo wenda uri umunyamakuru peace maker ngo urajije gutukanira kuri radio kuko radio iba yumva n'abatasi n'abayobozi n'abantu baba dokiteri n'abanyarwanda none batanize ibyo uvuze babifata nk'ukuri urumva ubugomba kugerageza ukavuga ibintu bifite karari cyangwa se amakuru waba utayafite ukisekera ntabwo wajya kuvuga ubusa kuri radio ni ukuvuga ngo iyo uri kuri radio akenshi na kenshi wumva umeze nk'uwaniga ngo n'ijambo ntabwo kuko utavuga bya bintu wagakwiye kuvugira kuri YouTube wosije yewe reshi mara n'ibimenyetso kasuko iyo nafite amakuru sinayivuga kandi urumva nanone amakuru yose ntabwo ari ngombwa kuyavuga tout la vérité n'est pas bonne à dire
Karinje nje akuru wizitanga n'abakuru nituma na muri kaminuza y'u Rwanda muri kaminuza y'u Rwanda niyo mpamvu mu kuvuga rimwe nari mu bigengesere utigengesere wa buri gicucu kubera ko hirya y'iryo tangaza makuru abamategeko kandi amategeko areba buri muturage ariko mukorana n'abantu batukana amategeko aravuga ngo all people are equal abaturage bose barangana urumva se kandi twese turi abaturage hirya yuko uri umunyamakuru abatukana badatukana kuri radio ari kuko batukanira kuri YouTube ukorana na Brian kandi Brian aratukana kiganiro cyane ninge nafata na Kerema urumva kandi na Venkel ntabwo ntabwo batukana bari fata ku muvuta ko najya avuga ibintu birimo ubugoryi kuri radio se cyangwa kuri YouTube ako nawe wemera ko ari ikigoryi nako wemera ko avuga ibintu birimo ubugoryi aya buri bimuntu wubatse ntago navuga ngo ni ikigoryi ashobora kuba ibyo avuga ari byo bituma abona amafaranga akabaho anyangira iki burasara kwanga ibyo bintu kubizira kunandenze njya kuza muri showbiz kera rero biro bintu narabikundaga ntakubeshye mpunda ati noneho igihe kigeze numva nshaka kubiza mu fata ku mavuta ndamubwira negeze musaza mwarebye ukuntu mu nsudekamo n'ibiki byose icyo gihe hari nk'umwe mwaka hari za 2016 ndeke mu muhunga yavuga ati giti n'ibiki byose iyo mwitangazamakuru urumushaka kuza mu makuru urumva kugira ngo nyine ari urumva muri bino bintu dukora bigira technique trick na tactique zo kugira ibyo bintu byemera kugira ngo winjiremo no kuvuga ngo bondi nk'ahantu twicaye ahangaha amaginga yangaye hari umuntu ushobora kuza ahangaha wamurebe ugahita uvuga ati ntago njye nagoma hano hantu ndumva nari safe ndabeshye kugira ngo rero ugire umuntu ugufata gutya akaboko muri bino bintu aguterekemo birumvikana washyiramo ngenda nagerageza icyo gihe nshyiramo nshyizemo umuvandimwe mbona ntago agize icyo akora ndabona nakugira ndimo ndava ahondi mbita niyambaza akana bita Lucky Promoter ari agapeti bita Lucky Promoter ndetse n'undi mugabo bita Lucky Nzeyimana yaramfashije cyane Lucky Man n'inshuti yawe cyane n'inshuti yawe cyane abo bo nibo bantu navuga ngo bagize itafari mu kugira ngo nanjye ndebe ahantu nicire ariko bitewe none wenda iki n'iki n'amasekonsitansi ari ndetse twajya duhuramo n'uwo mugabo mukorana ndabonye atari umwana mwiza ntabwo muri icara se ngo mu bisotinga uti birangira no sinda namubona buri amazi kuyandi nacinze inzira zawe birakunda muri inzira z'imana zirenga igihe nacinze inzira zange birakunda noneho ngira n'amahirwe uretse wenda nkanjye ushobora kumuvuga nawe ukamuvuga ariko nta muturage w'ikarongi ushobora kumumenya ariko njyewe ntabwo ndavuze ngiye ahantu nkagara mu mujyi barabona ati gasuka ariko sinzi n'ibyo hari ukuntu imana ibigenza imana hari ukuntu ibigenza ukabona nyine biratunganye ni nayo mpamvu nyine njya nkunda gushimira imana cyane ariko njyewe ntabwo mwanga gusa ikintu cyambabaje cyane buriya ni uko wenda wari umunyamakuru w'umwuga ari nayo mpamvu njyewe kukubwira kano kababaro umuhungu w'inshuti yawe bita Jean Paul Nkundineza yigeze gukorana ikiganiro n'undi muhungu ndetse n'uwo fata ku mavuta yari ahari Jean Paul Nkundineza ndetse na Iras Jalas Jire irasubiza Jire noneho Jire we ni n'umwana twakuranye muri karitsiye murambamo ni deni rya biye nigeze kumufata mushyira kuri kabyindi urumva nyine ndamurya bizwi kera baryanaga bakagurya inato iso baragwizaga inato bakagwa n'isosi noneho mukaza gukina asigaranye biye imwe mugakina bya bindi by'icyobo ku buryo kwagushyira kuri kabyindi bakakwina bagahita gupima pate pa muzitoro bikaba birarangira noneho umuhungu wawe bakorana ikiganiro n'umuhungu bita Nkundineza Jean Paul urimageragera ariko buriya kubona ariyo ni sawa cyane kuko yigeze kumbwira amagambo niyo muntu wambwiye amagambo nyine biba ngombwa ko uri kumva nkora urugendo rw'amaguru n'ibirometero 35 kubera ndimo nagenda nitekereza Nkundineza Jean Paul yaravuze ngo ibyo bintu urabizi yarabivuze ko nakomeje no kugenda bipostinga cyane kuri kamera yaravuze ngo uyu gasuka umureba ameze nk'aba bana babagaho kera mu gihe cya jenoside babakombozi ni abapeti bo mu gihe cya jenoside bakoze jenoside uri kumva ngo abakombozi ngo n'aba
babitaga abakombozi urumva bajyaga babatuma nk'ahantu urumva ati mugende mujye kwica abantu ari kwica abatutsi ari abana ntago bari abana komite babaga ari bakuru nk'umuntu ushobora kugenda akajya mu bitero yabaga ari umuntu mukuru kamera kisa kugenje nabo bana ukuri we niko yavuze we niko yavuze muri iyo kiganiro kwa Jaras kibazo kibaho no Jaras ndanamubwira ndamubwira no Jaras ndanamuhamagaye nabo Jara koko ushobora kugenda ukemera umuntu akavuga amagambo manini nk'ayo ngayo koko urumva Jaras baramwe eh ngo karanaga twiko kadanje kugize amaginga ya ngayo amaze kugera no nkakangayo ntago na Jaras ndandugo kabonana koko umuntu ushobora kugenda gakora ikiganiro nk'iki Jean Paul yagatse mu buryo bukomeye cyane ubwo buryo bugize icyaha ariko urabizi neza ko byagiye bibaho eh bugize icyaha no urabizi ko byagiye yagiye nkora ibiganiro nk'abiri kuri YouTube y'abamakosa akasaba amakosa yo kwitiranya showbiz n'ibintu by'urwango cyangwa se ibintu bigize ibyaha gera nuko Libi nihangana mu Rwanda ubundi tuvuga urugero ufashe wenda umuntu ukamugiranya nibyo byo muri icyo gihe ubwabyo ne dehumanization no gutesha gaciro umuntu bigize icyaha nuko habaho kwihangana ariko nyine harahagiye abantu barengera kuburyo se wowe umuntu wavuga ngo Jean Paul nkundi neza ko wenda yaba ari yakabanza kwiga uburyo bwo kuba muho muri societe urumva byagira icyo bikubangamiraho ntago njya nemera ko muri gereza bigisha kuko ari abagiyemo bagaragaruka bakora ibyo bagasubiramo umuntu bura kamera y'umuntu ipfa ruko yapfuye ntago muri gereza bigisha baragorora ariko hagoroka umuntu nubundi wagororoka ari muzungu sanswe hari abantu bagezeyo baje mu muzungu sanswe bakora ibyo basubirayo hari abandi bagiye aho baje baba babi hari umugabo twigeze kujya mu nkuru yiwe mu murenge wa Kigali ahantu hasi wakubishe ifuni umugore we dukoze inkuru dusanga yarishe yarakoze jenoside arangira asubira mu buzima busanzwe ubu yongeye asubira imagerage ubu siko atagororotse kamere y'umuntu w'imyaka itatu ishobora gushira umuntu akihanganira akakiranyiza ariko akazaza ari wa wundi sinjya numva ko umuntu nyine yajya muri geza kujya agorora kuko muri bibiliya barakubwira ngo umuntu niba ari mubi imana niyimuhindura ntabwo kamere y'umuntu mbi yahinduka kubera gereza so iyo uvuze gutyo tutuma wenda ntekereza ibintu binini cyane nk'iyo wenda ubona uwitwa Ingabire Vigitwari avuga amagambo angana nk'aya avuga kuriya arimo kwangisha ubuyobozi abaturage gushaka kugomora abaturage n'ibindi biri kubona avuga kandi n'ubundi yaranafunguwe ku mbabazi za yaranafunguwe ku mbabazi za president kuki yafunguwe nibyo nenge kukubazaho noneho nk'iyo wenda ubona avuga nk'abiriya kuri wowe ku giti cyawe ubifata ute Biliya mbifata nk'umuntu ufite uburenganzira mu gihugu gitanga ubwisanzure kuko hari ibihugu bitihanganira abantu nk'abariya ariko nanone biragorora cyane sinkunda kwivanga mu bya politike nibere myidagaduro gusa nekeza ku Rwanda rutekereza kure rwaruzi impamvu avuga biliya akaba kidegembye hanyuma nawe akabaza impamvu abikora mu gihugu cye yakabaye wenda atanga umusanzu mu kubaka kayita bigarukiza kuko ibyo bintu bya nta nubwo nshobora kureka ikiganiro cy'abantu bo muri politiki atari umuziki atari sinema atari imyambaro atari fashion ibyo bintu sinabifungura kuko ntacyo byamfasha kuko sinanabivuga punda ati nawe uri umuntu mukuru ubugomba kugira gute kujya kugira akantu kurayo ukanamwereka ibyiza by'u Rwanda reka reka naba ndi gutakaza umwanya wanjye ubuse nta bantu bahari bashaka kumenya ibyiza by'u Rwanda batarangirika mu mutwe cyangwa bashyashya Nese ko mubikora yarabibonye abibona kenshi habimuhindura iki ari cyo bimufasha aho buriya reka kubwiza ukuri kuko urumva nk'ibintu yica nkana naho mu gitondo baretse gato tumwe yumweretse ati iki gikombe ari watubeshye uvuga ko wenda kiri pink kandi gisa umweru ejo mu gitondo ntagazonya kuvuga kuri iki gikombe amara kubona ko nyine mwana muvumbuye iki gikombe ashobora gushaka ibindi ariko bigira ngo bigashira wese muganira umva kuvuga ko biterwa n'iki byaje ntago ushobora kuganira n'inge turankiriya ariko uzabaza umva kubwiza ukuri sibyo Libo yatuje gutukana ariko reka ngiye mbivugira ahangaha Vigitwari Ingabire na agaca gashino kanyu ntago byeme ibyo bigize cyane umva ngiye mbikubwiza punde bigize cyane gutukana mu mbuga nkoranyambaga baretse gato nyine kubwira uyu mugore babyeditinge oy ubigumishe ubyeditinge ntago byeme ubigumishe no kuvuga ngo uyu mugore punde hari giye ngiyewe ndeba sibyo niba wenda umuntu ashobora kuva ikantarange abantu barimo barava mu bihugu by'amahanga bakaza amaginga yangaya kugira ngo bifatanye n'abandi banyarwanda kugira ngo bakomeze bitorere umukuru w'igihugu bakunda bumva bashaka gutura n'ubundi mu gihugu abereye umuyobozi sibyo ateje imbere u Rwanda urakoze cyane
urwanda mu myaka twagiye twumva wenda twa tukiri batoya mbere ya 30 tuvuge mbere ya 30 kubone 30 kibaho eh urwanda abantu barahonyorwaga abatutsi barapfuye baratotezwaga bagize ariko ubu ngubu nta muntu ugize gutyo eh nta muntu ukibazwa ngo ubwoko ngo ibyo iranga muntu hari umuntu ukikubaza ngo uri igice nta kintu cyanditse manza amazina uretse gorega namazina gusa eh nagorega uri kumva none iyo wumvise umuntu nkuriya uza kongera gushaka kugarura ibintu by'amacakubiri akongera agahimba ibintu by'ibinyoma we kuri wowe wamukore wenda sinawe ngura nawe ngo kubite naze ngira gute ariko ngiyewe mugiye nshoboye kuba namugenera kandi kantu gashobora kumukorogota ndakamuhereza mubikuremo ubyo ditinya bigize cyane mubikuremo nabibwiye n'umunyamakuru w'umwuka ariko nago bye none se gasa nabo ndi ushobora kumwigisha mutamututse hari kugita cya wivugiye ngo sibyo uriya ni himbata bro afari ntabuze umuntu uri ndapfa atumva rumwe n'igihugu ntabwo baze niyo mpamvu rero sibyo byanze bikunze kuko nabakoresha inzira zose ashyira habana batukana agira gute uri kumva ikintu bibaze ariko nakaba abantu bakunda urwanda rero batari nzimbe gihugu benshi kurusha abatabyiza cyane cyane abangaba rero bintesha mutwe uri kumva umva nkubwiza ukuri ese jarasi kuki mutiyunga wari wambwiye ngo nta jarasi jarasi ni umupeti urabara jarasi turangana yashaka kubaho icyo gihe kigana yashaka ko gicuruza gatwika yashaka ko gicuruza gatwika ariko hari mu Rwanda ariko sha ibintu byatumye ngende imyota 30 n'amaguru ariko si jarasi wabivuze no yarabiretse birabara arabaza ko nta editing nawe uri muri ya mu muntu ngo nta editing arabaza akongera akabaza agasubizwa none abari nako kantu konyine bakata bakazana kuri Instagram kubera ko bashaka gutwika ariko wajye ugenda gake nese kucyo utajyanye kirego kuri Jean Paul uva kubwiza ukuri ko bigize cyane uva nyine kubwiza ukuri sibyo ngiyewe bitewe n'ukuntu ngiyewe niteriye muri kamera yanjye uko nkwitse niko ngutwika mwarishyuranye oya cyara se urumva muvuga uvuga jara ndavuga ni nkundi neza urumva muvuga hose oya yewe urumva ribu yamaze gukora akazi kayo bitewe n'ukuntu wenda bamaze kubona ko akorera ibyaha abantu benshi cyane ribu n'ababyeyi pundi tikaze kubwiza ukuri ntago washobora kujyana wabikoze ku nshuro ya mbere barakuburira barakuburira bakakubwira ati wenda gerageza genda gake iyo wabona ukomeza kugira umurego na speed nibwo bahita bagira gute bagushyira ahantu bakakwigisha gake urwumva ukuntu bimeze ngo rero muri kimara kubigenza kuriya nahise mbwira reka njye mbyihorere impamvu nabikubwiye gutya nuko nzi ko uri umwe mu bantu babonye biriya bintu nakorewe biriya hohoterwa na korewe wa mugani wawe mbwira ati igihe nawe ujya cyandika biriya nditurize ugeze umva zaranye complaining ariko nanjye nzajya ndabona umwe kuri umwe ngende mbibabwira nkari ariko rero narahonyowe ntimwagira icyo muvuga ahubwo wowe wagombaga kuba wabaza Jean Paul Dupfiki kirahari harantu mwagonganiye ku nyungu z'amafaranga cyara aho wamututse uva kubwiza ukuri abo bana mbarusha amafaranga sibyo abo bana mbarusha itoto abo bana mbarusha kurya neza nta handi ushobora guhurira rero mu mutuntu nk'utwo ngo rero ntukabite umuntu nakwibasira none se ndagira kuvuga ngo ubigeze wumva umuntu nakubasira umuri hejuru ntukangire ikibazo ntabwo byemewe ni nyine ubwire umuntu uri gusagurana n'ubuzima ntabwo ndimo navuga muri kotini negatifu no ndimo ndabivuga mu buryo bwiza kuko naribu yarabikoze mu buryo bwiza kadusoze uyu muvandimwe agiye kujya mu kiganiro ariko ubutaha tuzamuhamagara noneho turambura ibindi bintu binini reka nze mbabwize ukuri mu bantu bose nabashije kuhanaganira nabo muri uyu mujyi wa Kigali umuvandimwe nabashije kumva IQ ye iri mu buryo buri hejuru cyane kandi ni byiza cyane Jado ntabwo yabaye inzanga kukuza Jado azi ubwenge Jado ni umuntu w'umukire ariko ni umuntu w'umukire utagira amafaranga kamembe gusa aba akiswe umukire yaba yiswe umukire adafite amafaranga Jado nanjye nshaka kuzamenya neza ahantu mu kintu ufungura televiziyo na radiyo gasa mu Rwanda cyangwa araragiye
nabyo nubukire. Yes, ngira ngo rero abanyarwanda abanyarwanda kazi pundi titurajya tumure kure abanze yigire mu biganiro kuri radio aha yaragiye ko nongera kubwira ko impamvu twicaye aha ngaha ari ukubera gahunda ya byose murenge nongera kubwira abandi bantu mushaka gukurikirana umuvandimwe bita Ganza Eric kuri Instagram ndetse na YouTube channel ye mugende mumukurikirane cyane nawe abashaka no gukora challenge ya Ganza Eric mugende ari ya kuri Instagram mwandike Ganza Eric mukore challenge abagenda atanga amafaranga ubundi ibintu bize kuza kugenda neza mugira kugira abantu bashaka kuryama neza bashaka gutura ahantu bashaka no kuryama ndetse no kurya bakanidagadura mujye muri B and B Mountain View ni mwirebero ariko n'ahandi hantu hazima cyane nakurangira punditi ariko ni naho nzakujyana uri umuntu w'umugabo cyane nzakujyana ahantu bita muri Legend Hotel urahazi iruhande rwa police imbere ya police nagiye wowe ngo ni sawa sawa ara nushaka kuzajya kukugurira nko kuri umuntu w'umugabo cyane ntabwo ndi inyama nzakugurira itofu kiretse nk'ifi ntabwo napfa kuri inyama kwera amenyo umuvandimwe afite apareye mu menyo nzajya kumugurira icyo bita ifi ya danje muri Legend Hotel nabikwemereye imbere y'abanyarwanda asante sana sawa rero turi kumwe asante ngaye muko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda Jessica Mpango icyo gira mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururire.